Utagira iherezo, ubw'inshuti zo mu isi zaduhararuka, inshuti yacu Yesu ntiyaduhemukira. Kandi mu ijuru Imana ari uburuhukiro bw'abana bamukunda bakambaza se aba bagenzi babo yabasohora baruhukira iteka amahoro. Nyir'urugo rw'ijoro rubatubabariye ahamagara abana ngo bigire muri rwo urugo rwiza cyane, amahoro masa kandi ibyishimo byaho byabonetse. Hariho amakama yera n'abana bakijijwe bazaherwa mu ijuru na Yesu bakoreye abamushimishije bakunda izina rye, azabagororera ingororano nziza. Hariho indirimbo nziza abana bakijijwe bazaririmba iteka basohoye mu ijuru, ishimba n'urukundo uwabacunguye kandi abayiririmba ntabwo bajyacogora. Hariho n'imyenda yera abana bakijijwe n'impundu z'ibyishimo n'inanga z'izahabu, abakunze Umukiza bazabigabirwa, tukiriho dukunde Yesu urukundo rwinshi, tukiriho dukunde Yesu urukundo rwinshi. Hariho indirimbo nziza abana bakijijwe bazaririmba iteka basohoye mu ijuru, ishema n'urukundo wabafiriye kandi abayiririmba ntabwo badacogora. Hariho n'imyenda yera y'abana bakijijwe n'impundu z'ibyishimo n'inanga z'izahabu, abakunze Umukiza bazabigabirwa, tukiriho dukunde Yesu urukundo rwinshi. Abakunze Umukiza bazabigabirwa, tukiriho dukunde Yesu urukundo rwinshi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Data wa twese, turagushimiye ugira neza, tubyukije neza muri iki gitondo, abandi biriweho neza, tubonye umwanya mwiza wo kuba imbere yawe ngo dusangire ibyiza biva mu kuboko kwawe Data, iyo waduhereye ubuntu Mana yo kudutunga mu rugendo, tukazarangiza iki gihugu cy'ubutayu, tukazagera muri gakondo yacu tutaraguye isari. Ubutayu dunyuramo dufashwa n'ijambo ry'Imana, niyo rijya ritugaburira ibyo kurya, niyo riduha amazi mu rutare, niyo turwanira intambara turwana nazo, tukazagera mu gihugu twateguriwe. Mana turicaye twese, amatwi ya bose arabangiye ateze kwakira, imitima irifuza gushyingura ijambo ryawe muri iyo Mwami. Umugaragu wawe watoranijwe ngo atugaburire, turamusabira umugisha n'amavuta meza ngo umusige, amaze avuga amagambo yahawe nawe. Ibyuruta imitima yacu muri iki gihe, hari abafite imvune z'ibyaha bazikurweho bazivurwe, hari abafite imitwaro ibarushya Mwami bayiturwe, beme bagende nk'abagenzi kubw'ijambo ryawe. Haleluya. Abafite intimba zo mu mitima, ijambo ryawe ryirutse izo ntimba kandi rikomeza abagenzi bose bajya ibwami, n'abandi bakiri mu mwijima, ribahamagaze ijwi ryiza ryongorera kugira ngo ubugingo bwabo Mwami buke akaga. Ugavuga. Avuge ariko abihawe nawe, natwe twumve tubishijwe n'Umwuka Wera. Twese hamwe ijuru rikinguke n'ikirere gitange connection nziza, kugira ngo uvuga ntasitare, natwe abumva twakire neza. Turabisabye Data, ni mu izina rya Kristo Yesu, Umwami n'Umukiza wacu, amen. Amen. Amen, amen. Imana iguhe umugisha mwinshi.